Ko muri uyu mwaka abantu bagiye kuzagura amazu n'amamodoka mu buryo bwa Pi, bitewe n'inganda nazo zikoresha Pi Network. Bivuze ngo ntabwo uzafata amafaranga ngo ugende ngo ugure imodoka, ahubwo uzafata Pi uzishyure. Niba ari uruganda rucuruza imodoka, niba cyangwa abantu bacuruza amazu, inzu ihabwa agaciro kuko Pi Network nayo izaba yamaze guhabwa. Nzaririmba indirimbo nshyashya ndi kumwe n'umwana w'intama. Isengesho TV ikugezaho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Tubasuhuze, twongere tubifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Abakunzi bacu aho muherereye, ikiganza cyiza cy'Uwiteka gikomeze kuba ku buzima bwanyu. Imana irwanye ibibarwanya kandi Imana inanize ibibananiza. Ni wa mwanya w'ibiganiro bitandukanye tubagezaho. Uyu munsi ni ikiganiro cy'ubukungu ku bakoresha ifaranga ry'ikoranabuhanga cyangwa abamayininze cyangwa abateganya kurikoresha, kuko ni amakuru mashyashya ku bakoresha iyo bita Bitcoin ndetse na Pi Network. Ni amakuru kuko bamaze kubihuza kandi hari amahirwe ahari abantu bamayininze Pi Network. Ndagira ngo mbabwire ko uyu mwaka wa 2026 hari itangazo ryasohotse mugomba kumenya, kandi niba ufite Pi zawe uzibike neza, uzibike kure, kuko batangiye kuzihakinga no kuziba, kuko urabizi niwo mutungo wawe. Ndanababwira uburyo zagiye ku isoko, uburyo iryo faranga ryazamutse n'uburyo abazifite ni umubare runaka bemerewe kugura amazu ndetse n'amamodoka muri Pi. Nibyo ngiye kubasobanurira. GCV nayo iyo ngiyo, mu by'ukuri mugomba gusobanukirwa uburyo irimo gukora. Core Team yatangaje amagambo mu by'ukuri yanejeje abapioneer mwese aho muri. Nibyo tugiye kubagezaho. Niba waramayininze Pi Network, ukaba ufite mu by'ukuri Pi zawe, uzibike neza, ukaba ufite code n'ibindi byose ngiye kukubwira, bibike neza. Abajyaga babipinga batari bazi uburyo bikora n'uburyo mu by'ukuri bigomba kubyara umusaruro, itangazo ryamaze kujya hanze, ndaje ndibagezeho. Gusa murabizi ko ntacyo twakora tutabanje gusenga, kuko tugira slogan ivuga ngo mbere na mbere Imana. Imana ni iya mbere mu buzima bwacu, bwanyu. Niyo mpamvu nakubwiye ngo nubyuka mu gitondo ukabona biremeye, ukavuga ukabona biremeye, mbese urimo guhumeka umwuka w'abazima, ujye uhereza Imana icyubahiro. Si uko ari cyo urusha abandi, ahubwo ni ubuntu Imana iba yakugiriye. Hanyuma niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha, kora subscribe kandi inzogera, uzajya ubona notification uko dushyizeho amakuru n'ibiganiro ndetse n'ibindi. Munyemerere dusenge tudatinze, ko dufite umwanya mutoya tubagezeho ayo makuru. Niba hari umuntu uzi mu by'ukuri ukoresha ikoranabuhanga, ifaranga ry'ikoranabuhanga, ndagira ngo nawe umubwire yigire hafi kugira ngo tumugezeho aya makuru ashimishije. Munyemerere dusenge, kuko ahangaha niwo muco wacu, nta na kimwe twakora tutabanje kwiragiza Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, turagushimiye kandi tugushimiye neza n'urukundo byawe. Tugushimiye ko uri Alpha na Omega, uri itangiriro ukaba n'iherezo. Nta wakwizeye wigeze akorwa n'isoni. Abakwizeye, abizeye imbaraga zawe, wabahaye ubutware n'ubushobozi byo kwitwa abana bawe. Tanga umugisha ku bagore n'abagabo badukurikiranye, abasore n'inkumi, abari mu Rwanda, mu ntara zitandukanye z'igihugu n'umujyi wa Kigali, abari hanze y'u Rwanda, aba diaspora bose, ubahereze umugisha utagabanyije. Byose tubisabye mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Niba amina itagutera ikirungurira, ndagira ngo uvuge ngo amina, kandi uvuge ngo amina muri comment ikuvuye ku mutima. Imana iguhereze umugisha. Hanyuma ukande like, ako gakumwe kazamuye nako gakande, bipushinga ikiganiro kugira ngo kigere ku rwego twumva tugishakaho. Imana iguhereze umugisha. Murabizi, ahangaha tubagezaho ijambo ry'Imana, tubagezaho ubuhamya, tubagezaho inyigisho, tubagezaho ndetse n'ibiganiro by'ubukungu. Uyu mwaka wa 2026 turifuza ko umuntu wese ukurikira Isengesho TV Imana yamublessinga, Imana yamuha umugisha mu buryo bw'amafaranga, Imana ibaha amafaranga. Ni nayo mpamvu tubagezaho mu by'ukuri ibiganiro by'ubukungu, tutibanda ku kintu kimwe. Murabizi, tubagezaho amakuru y'amadini, ay'amatorero, ariko tugiye kubagezaho ikiganiro cy'ubukungu. Mu by'ukuri ahantu si irimo kugana. Ahantu isi irimo kugana ni ahantu h'ikoranabuhanga, ni ahantu ha digital. Ahantu ha digital rero, iyo ibintu birimo guhinduka bigana ku rundi rwego, abantu nabo bagomba kwiga ibyo ngibyo, bakiga gukorana nabyo kugira ngo bashobore kungukirwa mu by'ukuri mu buryo bumwe na bumwe. Ubwo ndabwira abarokore ndetse n'abizera. Mu Rwanda dufite iyo batangiye itarajya ku isoko, yo bise CBDC. CBDC ni ifaranga ry'ikoranabuhanga BNR irimo kugerageza, kandi ntekereza ko vuba cyane mu by'ukuri iyi CBDC niza kujya ku isoko, hari abantu bamwe mu by'ukuri bizagorana mu gihe gitoya kiri imbere kuzajya umara igihe kinini utarabona amafaranga mu ntoki zawe, ahubwo urimo gukoresha amafaranga y'ikoranabuhanga, kuko niho isi irimo kugana. Ibintu bimwe bizajya bigira agaciro bitewe mu by'ukuri n'uburyo ibintu bimeze n'uburyo ibintu bigiye bitera. Hanyuma icyo nakubwira ni uko abantu bamayininze Pi Network. Pi Network mu by'ukuri, iyi Pi Network iri mu bihugu bigiye bitandukanye. Abamambure bayo cyangwa abanyamuryango bari mu bihugu bitandukanye, ndetse harimo n'u Rwanda. Mu Rwanda hari abapioneer. Niba uri umupioneer ukaba uri mu Rwanda, rwose ndagira ngo Pi zawe uzibike neza, uzibike neza, kubera ko zigiye gutanga umusaruro mu buryo burenze ubwo watekerezaga, uburyo watekerezaga. Abapioneer mwese aho muherereye, muzibike neza, muzibike kure, kuko ubwo ngubwo nibwo butunzi bwawe. Mwibutse ko abantu bamayininze Pi mugomba kubikora buri munsi kugira ngo mu by'ukuri uburyo ugira nyinshi. Mu minsi ishize nibwo nakoze ikiganiro, ndababwira ngo iyo bita Bitcoin ikoreshwa muri Amerika nina hari abantu bayifite. Mu by'ukuri ubu ngubu imwe imwe yonyine imaze kugera ku bihumbi bigera mu 140 no kurenga by'amadolari, imwe yonyine. Tekereza ufite 10 cyangwa ufite 20, mu by'ukuri waba uri umukire ku rwego rwo hejuru mu buryo burenze ubwo watekerezaga. Njye nkimenya Bitcoin, nayimenye iri ku bihumbi, ngira ngo byari nk'ibihumbi nka cumi na bingahe, ariko numva ari ibintu by'ibiscam, numva ni ibintu ntizeye. Ndavuga iyo mba mfite byibuze niyo nakabaye mfite nka kamwe cyangwa tubiri, nakabaye mfite amafaranga menshi, ariko kubera kubisuzugura, mu by'ukuri uyu munsi abantu bazibitse bagenda bagurishaho gake gakeya bakabona amafaranga. Rero biravugwa ko uyu mwaka wa 2026 mu by'ukuri abantu bafite Pi Network bamaze kumayininga, mu by'ukuri bagiye kwemererwa kugura amazu muri Pi bitewe n'ingano y'izo ufite. Ni ukuvuga zizajya zihabwa agaciro. Urabizi ko ubu ngubu imwe iri ku madolari 3 n'ibice, iri ku madolari 3 n'ibice. Ni ukuvuga n'ubu ushatse wazigurisha, ariko ubu ngubu baguhenda bakaguha amafaranga makeya. Ngewe izo mfite, hari umuntu ejo bundi wari urimo kuzinsaba, ndamubwira ngo wapi, ntago naziguha ntaramara kumenya mu by'ukuri uko zizajya zigurishwa bigendanye n'ikiriho. Ni ukuvuga rero 2026, turacyari mu kwezi kwa mbere. Mbifurize no gukomeza kugira umwaka mushya muhire. Ni agaciro imwe, noneho mu by'ukuri nurangiza ugende ukurisha izo coins zawe, mu by'ukuri bigende bifata agaciro. Ako gaciro niko kazajya gatuma ushobora kwishyura inzu cyangwa ushobora kwishyura imodoka, atari amafaranga wakoreye, atari amafaranga wacuruje, ahubwo waramayininze cyangwa waracukuye iryo faranga ry'ikoranabuhanga. Rero murahishiwe, itangazo ryamaze kujya hanze ko wa team yamaze kubivuga muri ubwo buryo, ko uyu mwaka rwose hahishiwe ikintu gikomeye kandi gishimishije ku bapioneer mwese aho muri ndetse n'aho muherereye. Rero Imana ibahereze umugisha. Ndagira ngo mwebwe aho muherereye n'aho muri mukomeze kugubwa neza kandi umugisha w'Imana ubabeho. Tubagezaho aya makuru kugira ngo murusheho gufunguka, mumenye ko hari ahandi hantu hashakirwa amafaranga, hakorerwa amafaranga mu by'ukuri mu buryo bugiye butandukanye. Imana ibahe umugisha. Turategereje mu by'ukuri iri faranga ry'ikoranabuhanga ry'u Rwanda, ari ryo BNR rya CBDC, turebe ko nirijya ku isoko nabyo tuzababwira n'agaciro karyo. Niba hari n'abantu bashobora kurigura, nabyo tuzababwira.